barishuka. Aho ngaho ya abantu bahita bakubwira bati se cya gisambo ko cyakirijwe ku musaraba kigahita kigenda kandi kigahabwa ubugingo buhoraho kidafite imirimo, ubwo ahari imirimo hari ikivuze cyane ku kujya mu bugingo buhoraho. Kiriya gisambo nacyo hari abantu bavuga ngo cyibyijuru. Ariko kiriya gisambo hari umurimo cyakoze. Hari ibitabo byitwa Apocalypse, ibitabo byanyegejwe. Nagize umugisha wo guherekeza umugeni. Yego. Urabyumva? Sinari umusambanyi. Yego. Bibiliya ahanga muri babandi bagiye ibumoso hari umusambanyi wumvisemo. Oya. Sinari umusinzi. Yego. Yewe narasengaga bishoboka. Ni ukuri. Ariko nta mirimo nagiraga. Uburyo imirimo kiyo cyangwa se umurimo nk'uyu mushyize imbere wangiriye umumaro. Wangiriye umumaro ntafite unsura, ntafite ungeraho imyaka amezi umunani. Niho muri buriya buhamya wambazaga. Ni ukuvuga ngo njye ubwanjye wavuze ngo hari abantu bashaka gukizwa baririmba bahimbaza ariko batashaka imirimo ndetse banavuze ko nta n'icyacumi bazatanga ariko bakajya mu ijuru. Njyewe ubwanjye nagize umugisha wo guherekeza umugeni. Urabyumva? Sinari umusambanyi. Bibiliya ahanga muri babandi bagiye ibumoso hari umusambanyi wumvisemo. Sinari umusinzi. Yewe narasengaga bishoboka. Ni ukuri. Ariko nta mirimo nagiraga. Yego. Nta mirimo nagiraga. Hari aho nageze. Abo twari kumwe kandi baragiye bariyo na n'uyu munsi. Yego. Urabyumva? Ahandi hose turahanyurana. Yego. Ariko tugeze hamwe. Yego. Nyoberwa iyo banyuze. Nge nsigara ahantu h'umwijima ntazi yumva ntazi yonjya. Yego. Ariko mbere yuko ibyo biba hari umwe muri bene data yari yararwaje umwana. Yego. Noneho njye nari mu masengesho y'iminsi itatu. Noneho bigeze aho nyine baravuga ngo abasore bose tujye kurarayo. Yego. Kugira ngo uwo mumama umwana wadapfa. Yego. Nta bakirisitu bahari nyine ngo bamufashe. Urabyumva? Yego. Bya bintu byo mu giturage aho umwana yaremberaga mu rugo. Yego. Kuno ntibikiba ko umuntu arembera mu rugo. Yego. Ubu nyine dufite mitiwere, dufite n'ubundi bwishingizi. Yego. Kandi ngira ngo mu mirimo myiza muzakora. Yego. No kwibuka abatagira mitiwere. Byose biri. Si byo se? Yego. Rwose niba ufite rama ariko ibuka ko hari uvurwa kuri mitiwere ariko utari wabona uko yishyura. Kandi turi mu gihembwe cy'umwaka turimo turishyura mitiwere. Noneho rero tujyayo njye sinari bujyeyo kuko nari mu masengesho mfite intege nke. Numva ijwi rirambye ngo ariko nubwo utagiyeyo wakagombye kugira icyo ukora. Yego. Wakagombye kugira icyo ukora. Rero nari mfite amafaranga ijana. Yego. Ngura agatadowa ka 30. Yego. Ngura peteroli. Yego. Ya 50. Yego. N'ikibiriti cya 20. Urabyumva? Ubwo ijana ntiribaye. Yego. Ndagenda. Mwana rero mama Tsitsi yitwa mama Tsitsi. Yego. Kuko yari afite umukobwa yitwa Tsitsi nawe yaratashye. Yego. Noneho aravuza ati nte rero nge ntabwo ndaboneka ariko umwana nimujya kumuha umuti umushiremo peteroli muri aka gatadowa. Agatadowa numva uracyakibuka buriya. Yego. Noneho mushiremo ni peteroli. Noneho nimwajya kumuha umuti mujye murarasa ikibiriti mushyireho mumurike umwana mumuha umuti. Yego. Numva ko ari ibintu bigarukiye aho. Yego. Numva mbese ko rya jwi rya nkumangaga ngo ngire icyo nkora ngikuyeho ariko ntazi ingaruka z'ibyo nkoze. Niyo mpamvu bariya ngo bazabaza ngo twabikoze ryari. Yego. Sina ngombwa ko wibuka neza wakoze. Yego. Icyangombwa ni ukugwiza neza.
ushobora gukora neza ukabyibagirwa ntumenye n'uwo wabikoreye kuma umuntu araje aravuga ati uriya yaranyambitse uriya yanguriye amakaye uriya nakomeretse yaramfashije cyane urabyumva noneho urumva jyewe sinari nkiri muri uyu mubiri yere nawe usohotsemo ndashima Yesu wawungaruyemo yego burya kusohokamo kawugarukamo ni Imana ibikora nah, urabyumva n'umugisha mageze nshaka ibimvana muri uwo mwijima nibaza n'uburyo nawugezemo vase ko mbona ari mu mwijima kandi twarigishwe ko mwijuru ari umucyo uyu mwijima nawugezemo ntangira kurira numva ko narimbutse yego erega nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima hari ubundi buzima ntangira kurira vase ko narimbutse narimbuwe n'iki ko ntasambanye ko ntanyoye inzoga narimbuwe n'iki ngiye kubona mbona marayika araje ampagarara ku bitugu yego narahumurirwaga ubu ntago nukirwa yego ntabwo mpumurirwa ntabwo nukirwa cokora iyo ndiye ndaryoherwa ariko ibyo bikiba ntabwo ibyo byarahagaze icyo gihe nari nkinukirwa noneho nagiye kumva numva asutse peterori impumurira numva ko ari peterori asutse noneho ngiye kubona mbona arashe umwambi uzi umwambi w'ikibiriti barashe ko nawo ugira impumuro yawo numva wa mwambi urampumuriye aramurika mbona ka gataduwa kariho ka kagabo kasa kariya gakombe kaba gakozwe mu musemburo yego umusemburo chapa mandazi nyine noneho mbuno nta gatatu wagasanzwe yego vase kwavuze ngibyo amaso atabonye yego nibyo amatwa atumvise babura amashanyarazi byibura ndibagirana koromanira ubwo nge ntangira guca imanza ariko kuko nari ntewe impungenge naho ndi numva ko ikindaje ishinga rukumvanaho ariko nanone nsanga mwijuru baratubeshe kuko bakoresha gatadowa kandi baravuze ngo hari umuco wara wakiteka noneho rumaze kuhava navuye kukungira mu mucyo ndetse ngira namahirwe yo kubona aho bagenzi banje bagize bate barimo kwakirirwa ku irembo yego noneho wa wundi uhamvanya arambira ngo none yego kuko arambiye ngo muri kugende ndamurikanyuraho ndashoboraga kunyura kuko hari ibyobo n'ibindi ntabwo nari kuvamo yego ndagenda ndahava ngeze hakurya arambwiye none se kutambajije ngo aho agatado kavuye none se nyine ko mwavuze ngo ibyo amaso atabonye n'ibyo amatwa atumvise none urabona mutaratubeshye yego arambwiye atari ko buri wese imirimo yakoze yego niyo izamuherekeza yego kariya gatado ni wowe wakaza nyine ni uyu munsi aribwo nageze aha ahanari nabwahageze yego arambwira ngo none se wabonye kariya gatadowa utarakaguze kwa sebageni yego nse ko hari ibyo koko none se koko wabonye kiriya kibiriti atari cyo waguze nse ko hari ibyo iriya peterori yari mu icupa rya fanta ya koka yego ntinyine nanjye nibaje niba nino mugira amacupa ya koka yahongotse n'iminwa ntinyine reba yego biriya ni bimwe wajyaniye mama tsetse arwaje Yesaya yego nubwo utari umusambanyi yego nubwo utari umusinzi nubwo utari umujura ariko nta murimo wagiraga yego kariya niko kahagukuye arambira ngo ubwo usubiyeyo uzambwirira abantu ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye rero abantu bibwira ko bazasenga cyane bagatera hariruya z'imirambararo nta yindi mirimo bafite barishuka rwose barishuka aho ngaho abantu bahita bakubwira batise cya gisambo ko cyakirijwe ku musaraba kigahita kigenda kandi kigahabwa ubugingo buhoraho kidafite imirimo ubwo ahari imirimo hari ikivuze cyane ku kujya mu bugingo buhoraho kiriya gisambo nacyo hari abantu bavuga ngo cyibyijuru ariko kiriya gisambo hari umurimo cyakoze hari ibitabo byitwa apokalife ibitabo byanyegejwe ntabwo kuko bibiliya yavuye mu bitabo byinshi byakusanijwe ha urugero bibiliya yacu yera igizwe n'ibitabo 66 sibyo ni ukuvuga ngo rero ariko bibiliya ntagatifu yego harimo ibitabo 40 ngahe
byinshi birarenga harimo aba makabe harimo abene sirake harimo abaki biriya byose rero ni inkuru zakusanyijwe kubw'umurimo n'ibyo intumwa zagendaga zigira zite zikora nanone rero kiriya gisambo cyabonetse kuri uriya munsi nkuko na Nikodemu yabonetse aza gusaba umurambo wa Yesu ariko sibwo bwa mbere bari bahuye yego Iyi ni indi nguru tuzaganira abantu ntibakifashisha igisambo wabwe ngo igisambo cyararyibye reka hari ibindi bitabo bivuga ko ubwo Yosefu na Mariya bahungishaga Yesu Herode agiye kumwica Imana imubwiye ngo mungishirize umwana muhungishe umwana na nyina kuko Satani ashaka Herode ashaka kubica bahuye na biriya bisambo byombi bivuye kwiba kiriya gisambo cy'ibumoso gishaka kwica Yosefu na Mariya na Yesu kiriya cy'iburyo kiravuga kiti mva tuvuye kwiba ibyo ntibatuvugirije induru ibyo twibye ni ibyo abandi tunyaze ntibadutabarije ntitubazi ntibatuzi urabahora iki kubona ari umugabo uri kumwe n'umugore ufite agahinja wabaretse kiriya kigiye kubica ngo bazabavuga kiriya kigenzi cyacyo gishira ibyo cyari kibye hasi bararwana barakirana Mariya na Yosefu bariruka uwo ni umurimo cyakoze wo gukiza wari ugiye kugirirwa nabi kuri uriya munsi rero Yesu yabambwe nabyo byari byafashwa noneho bigiye guhanira ibyo byagize bite byakoze noneho ubwo cyakindi cy'ibumoso kirongera gituka nde Yesu kitariko aho bavugiye ngo uri Imana cyari kisanzwe kimuzi kuko si bwo bwa mbere bari bahuye yarabwite ngaho yikurese noneho rero cyakindi kiburyo nanone kirongera kitariko aho wahereye n'ukuri twebwe uzi ko twibye yego ashaka no kukibwira ati na cyagihuzi ko twahuye nabo yego uvuye kwiba ahubwo naho Imana yari yaratudohoreye aravuga ngo rata Yesu yego wehora rengana uri kuzira ubusa nitwe twakagombye gupfurwa ugize ute upfuye kuko twe twakoze ibigomba kugira bite kutwicisha ubwo uzazura umwami icyambere cyemeye ko Yesu ari iki ari umwami niwe nzira urumva ko kinyuze kuri ya nzira si twavuze ko ushaka kuba uwe abanza kunyura hehe mu nzira mu irembo niwe rembo ry'intama kiravuga ngo ubwo uzazura umwami icambere kimwemeye nk'umwami uzanyibuke cyabanje caturi ibyaha byacu none si yavuze ngo abazemera bamaze kwatura ibyaha byabo muzababatize mu izina ry'Imana Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka we kimajije kwatura kinyuze mu irembo giherekezwa n'umurimo cyakoze wo gukiza abari bagiye kwicwa bazize akarengane ntabwo cagiye nta murimo aho ndakubaza akantu kamwe tunasoza ni ukuvuga ngo umuntu ashobora gukora imirimo akiri mu byaha hanyuma igihe yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza agakomerezaho hanyuma igihe cyo kwibukwa kimirimo yabera na ya yindi yakoze akiri mu byaha irazanwa nayo ikibukwa cyangwa umuntu ahera kwandikirwa imirimo yabera igihe atangiye urugendo rwo reka nkubwire nakubwiye nabange so nziza yego icyo bagomba gukora yego ni ukunyura ku irembo kuko hari ingeso nziza wabonye Yesu yego araza ari kwiruka ati mwiza Yesu aramubwira tunyita iki mwiza ati rwose bashangaze na batantine bamaze kumbwira ibyawe nahise mfatiraho ibyo kubatizwa ndabireka ariko mpitangira n'ibya cumi ndatanga Yesu atumva rero buriya iyo uje muri iyi nzira atari njye uyikuzanyemo birakuvuna kuko niwe ushoboza abayirimo aravuga ati se none usigaje kimwe ibyo ndakubwira kandi wihangane uragenda ibyo ufite byose ubigurisha ubihe abakene kene kete nibyo bijemo ngo cyagiye ubwo gihonga mu maso ngo nta nubwo yongeye kuboneka byashakaga kuvuga iki burya Yesu niwe ushoboza abari muri iyi nzira na ngeso nziza
niba akora neza tubimwangiye ariko nabanze yinjire muri iyo nzira iriya mirimo yakoze ishobora kuba urwibutso yego sibyo kuko itaba n'urwibutsa akazakizwa niyo yakoze ageze marika imirimo yose myiza wakoze yego warangiza ukanyura mu irembo aho rirasukirwa yego mbese kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza yego imirimo ntigibura yego imirimo ntigibura kuko Kristo gushoboza no kumenya imirimo ikwiriye abera yego akakubwira ati ne iratubwira imirimo ya mbere izaheshwa agaciro ni yanyu urumva ni ukuvuga ngo uriya murimo wo gukiza Yesu kirya gihe wahawe agaciro nuko cihanye yego wabyumvise kandi kwihana niko kwa kunyura mu irembo yego aho cemi nubwo ico gihe cyamukijije ariko ntabwo cihanye cyarakomeje kigira gite kiribe yego ni ya mirimo yabangeso nziza twavuze ko ntashobora kubakura kuko yishirira umwana Menelivare ariko akajya gusambanya nyina yego kuba yishiye Menelivare ni byiza ariko ajya kujya gusambanya nyina w'uwo mwana ni ya mirimo kuba yishiriye umwana Menelivare akubakira umupfakazi baturanye yego ariko nanone akarara arakubita umugore yashatse yego ni imirimo myiza igaragarira abantu ariko nanone itahabwa agaciro kuko n'ubundi hari undi murimo mubi usenya ibyo mushiki wanjye watetse inyama ugashyiramo ibirungo ugakora kwa kuni nyine kumwe uteka neza noneho warangiza ugashyiraho urushyi rw'umusenyi muri iryo funguro watetse birihumuye bimeze bite ariko uhenze birahiye uyoye umusenyi wuzuye ku rushyi usutsemo ibyo biryo wabirya nabangeso nziza rero si uko tuvuze ko badakora neza ariko ibyo basozesha iyo mirimo bituma iyo mirimo iteshwa agaciro niyo mpamvu bavuga ngo imirimo yabera ntabwo ari imirimo yabangeso nziza ni imirimo yabera izibukwa imbere y'Imana izibukwa ndumva byumvikanye tuzakomeza ni byinshi ndumva twasoza reka dusenge murakoze Mana Data wa twese twarimo tuganira mu ijambo ryawe ndetse mu bwenge bwacu dusobanurirana tubwirana ibikwiriye ariko burya duhanuraho agace tukerekwa agace kumenya kose gufitwe nawe Kristo niyo mpamvu iki kiganiro cyacu ubuhanga bwacu ni bukeya wewe nk'Imana birakwiye ko uzasobanura bene Data bazakurikirana iki kiganiro ntikikaba icyo gusenya imitima ahubwo nyakubahwa Mana ushyiremo ubugororangingo bwawe kugira ngo bene Data bazafashwe n'ikiganiro cyacu umugisha mushiki wanjye na bene Data turi kumwe utugirire neza udushoboze gukora imirimo yatumye dushirwa iburyo kuko ibumoso hazajya bazarira bagahekenya amenyo kandi abo bazahajya batekereza nkatwe bagenda nkatwe bambaye imibiri twambaye rero Kristo dushoboze tutazajya mu mugabane mubi tutazacirwaho iteka ribi kandi hari iteka ryiza ry'abazaba bari iburyo bwawe urakoze Mana uzongere tubonanishe turi amahoro dufite ibyiza dushizwemo nawe kandi turi kuri uyu murimo tutishwe n'ibyaha turi abakristo bashimwa n'itorero ndetse nawe Kristo mu izina rya Yesu amen urakoze cyane.